Reka dukomeze kubifuriza kugira ibihe byiza cyane mwese ama mukomeje kudukurikira ku Gika TV Rwanda mwese mwakoze subscribe. Reka tubashimire cyane tubabwira ngo amahoro n'imigisha Imana ikomeze ibongerere kugira ngo tujye dukomeza natwe duhahe turonke namwe amubone amakuru abagezweho ako kanya. Rero nkuko mubizi twarabyiyemeje kugira ngo tujye tubagezaho amakuru akoranye ubuhanga n'ubushishozi abari kuvugwa no mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Reka rero tubanze dusuza abantu muri kudukurikira muri mu majyepfo, abantu muri kudukurikira muri majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba ndetse n'abantu bari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abantu bari muri diaspora namwe. Reka tubasuhuze cyane tubabwira ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe. Ngira ngo rero mu minsi nk'ibiri ishize mwarabibonye ko u Rwanda rwamuritse drone zizajya zikoreshwa mu gutwara abantu. Ibi ngibi byahise biba ubwa mbere n'ubundi bikozwe muri Afrika, kuko muri Afrika nta kindi gihugu na kimwe kiramurika zino drone zizajya zifashishwa mu gutwara abantu zikazajya zikora nyine n'ubundi mu buryo bwa taxi. Iki gikorwa rero cyabaye ku itariki 3 n'ubundi Nzeri 2025 mbere y'amasaha make n'ubundi ngo atangire inama yiga guteza imbere ubwikorezi bwo mu kirere izwi nka Aviation Africa 25. Ni inama rero yabaye ku nshuro ya 9 ikaba izamara iminsi 2 no kuva ku itariki 5 Nzeri 2025 bivuze ngo no kuva uyu munsi, ndetse kazahuriza hamwe ibigo birenga 80 biri mu mirimo y'ubwikorezi muri Afrika. Indege zitagira abapilote mu Rwanda zizwi nka eVTOL zikorwa n'uruganda rwo mu Bushinwa rwitwa Ehang, zikoresha amashanyarazi ku rugero rw'100%. Imwe mu ndege itwara abantu babiri ishobora no gutwara ibiro birenga 620 by'imizigo. Hari abantu babonye zira ndege bamwe ati ngenda byibushye ntago izi ndege nazijyamo. Urumva nta muntu ufite ibiro 620 dufatiye ku kigero kirekire byibura ku bantu banini cyane. Umuntu munini cyane ushobora kuba afite ibiro byinshi, ashobora kuba afite ibiro 100. Urumva ko ishobora gutwara abantu 6 kuko bafite ibiro 600 bikigerekaho n'utundi tuntu batwaye wenda dushobora guhwana n'ibiro 20. Iyi ndege kandi ishobora kugenda intera y'ibirometero 30 iri mu kirere. Ishobora kandi kugenda iminota 25 itarashiramo umuriro. Urumva urugendo rw'iminota 25 mu ndege kandi iba yihuta mu rugendo runini cyane. Bivuze ngo uko byaba bimeze kose ntago ishobora gushiramo umuriro. Iminota 25 ushobora kuyigendamo ukagera za Sudani uri mu ndege. Ubwo urumva ko mu Rwanda niba uri gutembera mu Rwanda nta hantu na hamwe ushobora kugenda kugira ngo iyi ndege ishiremo umuriro. Ishobora kandi kugenda mu butumburuke bwa metero 100. Urumva niba uvuye hasi ku butaka zamuka mu kirere ugere muri metero 100 niho iyi ndege izajya igurukira. Ifite amapine 12 afasha ku maguru 4. Urumva mu iyi ndege n'undi kumuri igenda hasi itaraguruka afite amaguru amapine 12 kandi ifite ikoranabuhanga ryifashisha gutahura imbogamizi mu kirere. Iyi ndege ikoranabuhanga ikoranye bivuze ngo niba ushobora guhura n'imbogamizi hari ikintu ishobora kuza kugonga kiri imbere, ifite ubushobozi bwo kuba yabitahura hakiri kare igahita iburira abo hasi, noneho barangiza bagahita bayikontorora bakabasha gukatira iki kintu cyayiteza ikibazo. Rero Merisa Rusanganwa ushinzwe ubuhahirane mpuzamahanga mu kigo cy'igihugu gishinzwe indege za gisivile niwe wakoze urugendo rwa mbere muri iyi ndege. Yavuze ko iyi ndege imeze neza. Yagize ati nari imeze neza, nari intekanye. Batangiye gusuzuma niba indege imeze neza, baduha amabwiriza tugomba gukurikiza turi mu ndege. Ni ikoranabuhanga rishya mu bwikorezi bwo mu kirere buzafasha guhuza abantu bari mu bice bitandukanye.
uyu mugabo kandi yavuze ko izi ndege zizafasha kandi mu bukerarugendo bw'u Rwanda, abantu bagafashwa gusura ibice bitandukanye bikozwe vuba mu kanya nk'ako guhumbya. Yavuze ko ari nabwo buryo bwiza bwo kwimakaza ubwikorezi butangiza ibidukikije, kuko izi ndege zikoresha amashanyarazi 100%. Ati murabizi ko twatangiriye kuri drone zitwara ibintu, cyane cyane imiti n'amaraso kwa muganga. N'urundi rwego rero twinjiyemo ruzafasha mu bukerarugendo, bikanafasha kugenda mu ntego twihaye yo kugabanya imyuka yangiza ikirere. Ku bantu rero batabizi, ashobora kubona iyi drone cyangwa se iyi ndege ntoya ukagira ngo irahendutse. Iyi drone imwe igura ibihumbi 400 by'idolari. U Rwanda rero n'ubundi rwabaye urwa 21 izi ndege zigezemo mu bihumbi 2021. Ihanga yagurishije drone nk'izi 216. Urumva ku isi hose u Rwanda nirwo igihugu cya 21 izi ndege zigezemo. Ubusanzwe rero n'ubundi drone zakoreshwaga mu Rwanda ni mu yindi mirimo nko kugeza imiti n'ubundi nkuko twe twababwiye, n'ibikoresho by'ubuvuzi mu bice bitandukanye by'igihugu. Drone nyinshi zakoreshwaga na Zipline Rwanda yatangiriye ibikorwa byayo mu Rwanda mu rwego rw'isi mu Kwakira 2016. Iki kigo cyifashisha drone imwe iba ifite ubushobozi bwo gutwara ibiro hafi hagati ya 2 na 3. Batiri yayo ishobora kumara amasaha 3 itarashiramo umuriro. Mu Gushyingo 2024 iki kigo cyari kimaze kugeza serivisi zacyo mu bitaro 354 birimo amavuriro amato arenga 100, gishyira amaraso, imiti n'inkingo n'ibindi bikoresho by'ubuvuzi mu bitaro bitandukanye. Ikora urugendo rw'ibirometero 160, igendera ku muvuduko wa kilometero 130 ku isaha. Icyakora kuri ubu ngubu urugendo runini ikora rw'isaha ku isaha ruyisaba iminota itarenze 40 ruva i Muhanga rwerekeza ku bitaro bya Mbirizi mu karere ka Rusizi. Rero n'ubundi Perezida Kagame yavuze ku byo kwifashisha drone za Zipline mu Rwanda ndetse no mu bucuruzi. Perezida Kagame yagaragaje ko nyuma y'imyaka hafi 10 Zipline Rwanda imaze itanga umusaruro ufatika, ubu u Rwanda ruri gushaka uburyo ubu bwikorezi bukoreshwa drone bwakwifashishwa no mu mijyi, zikajya zishyikiriza abantu ibicuruzwa mu buryo bwo guteza imbere ubucuruzi bukorewe ku ikoranabuhanga. Ibi n'ubundi yabigarutseho ku itariki 5 Nzeri 2025 mu nama nyafurika ya 9 yiga ku bijyanye no guteza imbere ubwikorezi bwo mu kirere yiswe Aviation Africa Summit and Expansion 2025. Perezida Kagame yashimiye abateguye iyi nama no kuyizana mu Rwanda ndetse abaha ikaze mu mujyi wa Kigali. Yemeza ko igaragaza uruhare rukomeye ubwikorezi bufite mu iterambere. Yagarutse ku mushinga wa Zipline Rwanda ugaragaza ko mu myaka 10 ishize u Rwanda rwatangiye kohereza amaraso mu bice bitandukanye by'igihugu. Zipline Rwanda yatangiriye mu bikorwa byayo n'ubundi nkuko twabwiye hano mu Rwanda mu Kwakira 2016. Drone za Zipline zikora n'ubundi urugendo nkuko twabwiye rw'ibirometero 160 ku isaha. Zipline ifite imihanda irenga 500 hano mu Rwanda, indege zayo zinyuramo zijyanye ubutumwa, ibyo nkuko twabwiye ko ari amaraso ndetse n'ibindi bikoresho byifashishwa mu buvuzi. Perezida Kagame yagize ati iri koranabuhanga ntabwo ryagabanyije igihe byatwaraga gusa, ahubwo ryatabaye n'abantu. Ubufatanye bwacu bwatanze umusaruro ndetse turi kugerageza uko twarizana no mu mujyi rikazajya rijyanayo ibikoresho mu bijyanye n'ubucuruzi bw'ikoranabuhanga. Perezida Kagame yanagarutse ku gikorwa cyo kumurika drone zitwara abantu mu Rwanda, avuga ko
abanyarwanda bishimiye cyane kugira uruhare mu gutangiza drone zitwara abantu ndetse ko biteguye gufatanya mu iterambere ry'iri koranabuhanga. Drone zatangijwe mu Rwanda zizwi nka eVTOL zakozwe n'uruganda rwo mu Bushinwa n'undi nkuko twababwirwa Ehang, zikoresha amashanyarazi ijana ku ijana. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko intumbero ya Afurika ari ugushora imari mu bwikorezi bwo mu kirere mu buryo bugaragaza hagamijwe iterambere ry'ubukungu. Yavuze ko ubwiyongere bw'abaturage ndetse n'iterambere ry'ubukerarugendo byatumye abashaka gukora ingendo zo mu kirere muri Afurika byiyongera. Ni mu gihe mu 2044 abagenzi bakoresha indege bazaba barageze kuri miliyoni 411 bavuye kuri miliyoni 180 bariho ubu ngubu. Perezida Kagame yagize ati mu myaka igiye kuza abakoresha ingendo zo mu kirere ku mugabane wacu bazikuba hafi kabiri. Ku rwego rw'umugabane hashyizweho imbaraga nyinshi mu gufasha ikirere cyacu binyuze mu mishinga itandukanye. Yavuze ko isoko rusange rya Afurika ryo riri kugira uruhare mu kongera ubukungu bwa Afurika, agaragaza ko u Rwanda ruzakomeza kugaragaza uruhare rwarwo mu gushyiraho politiki zitandukanye ziteza imbere uyu mushinga. Ati nk'urugero twakuyeho visa ku banyafurika bose mu guteza imbere abari n'abategarugori mu kwitabira urwego rw'ubwikorezi bwo mu kirere, nabyo biri mu bituraje inshinga. Yavuze ko mu gihe ibyo byaba bikozwe mu buryo bukwiriye bizatanga imirimo myinshi no kwimakaza udushya. Perezida Kagame yatangaje ko sosiyete y'u Rwanda y'ubwikorezi bwo mu kirere Rwanda nayo iri kwagura ibyerekezo ijyamo. Icyakora agaragaza ko ubwikorezi bwo mu kirere bukomeje guhura n'imbogamizi zikomeye cyane zirimo izamuka ry'ikiguzi cy'imirimo ndetse n'ibikorwa remezo bikeya. Ati bituma ubwikorezi bw'abantu n'imizigo bihenda kurusha uko byakagenze. Ntabwo zikwiriye kuba iz'abakire gusa, ahubwo dukeneye gufatanya twese n'ibigo cyane cyane Afurika yunze ubumwe n'ikigo nyafurika gishinzwe umutekano no kuyobora ingendo z'indege bigahabwa imbaraga kugira ngo hagerwe ku ntego y'ikirere kimwe ndetse n'ingendo zidahenze ku mugabane wacu. Perezida Kagame yavuze ko abanyafurika bashobora kugera kuri byinshi mu gihe bakoreye hamwe, na cyane ko Afurika ifite umutungo kamere n'ubushobozi bukenewe. Yahaye ikaze abarenga 600 bitabiriye inama, agaragaza icyizere cy'uko ibizavamo bizagira uruhare mu kubaka Afurika abanyafurika bashaka ndetse ikwiriye kubayo. Umuyobozi w'ikigo nyafurika gishinzwe umutekano no kuyobora indege Prosper Mito nawe yavuze ko Afurika ikeneye guteza imbere ibikoresho no kubakira ubushobozi abakora mu bwikorezi kugira ngo bajyane n'ikoranabuhanga. Ati dufite icyuho mu bijyanye n'ibikoresho, ibibuga by'indege bikeya, hari byinshi byo gukora. Turi gukorana na Afurika yunze ubumwe kugira ngo duhangane n'ibi bibazo dufatanyije n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo ubwikorezi bwo mu kirere bujyanye n'ikoranabuhanga rigezweho. Uyu mugabo kandi yavuze ko n'ubundi bari gushaka ikoranabuhanga rishingiye ku cyogajuru kugira ngo bateze imbere ubwikorezi butandukanye ku rugero twifuza. Yibukije ko ubukerarugendo bwa Afurika buri kuri 50% kubera ko ubwikorezi bwo mu kirere buhenze. Agaragaza ko bidakwiriye kuba urugendo ruva i Dakar kugera i Kigali rudakwiriye gutwara iminsi 3, ahubwo rukwiriye gushyirwamo imbaraga ingendo zikihuta. Igitekerezo cyo mu Rwanda kubijyanye n'ikoreshwa rya drone mu mirimo ya gisivile cyabukiye muri Nigeria, Ghana, Cote d'Ivoire, Kenya, Ubuyapani, Uburayi no muri leta za Arkansas ndetse na Utah muri Amerika no muri Aziya ndetse no mu Buyapani n'ahandi hatandukanye. Abanyarwanda nibo bagiye gufasha kubaka izi site mu bindi bihugu ndetse no muri Amerika ahubakirwa drone zizanwa mu Rwanda. Harimo abanyarwanda barenga 5
bafasha ibihugu byose bya zipline. Iri koranabuhanga zipline iri mu bushakashatsi butandukanye bwo kongera ingano y'igihe batiri ya drone yamara itarasubizwa mu muriro, ndetse mu bihumbi 2026 iki kigo kigaragaza ko kizaba cyazanye drone zindi zikozwe mu bundi buryo butandukanye zifashishwa mu mijyi. Reka tubashimiye cyane rero, twebwe twitwa Igika TV Rwanda, jewe nitwa Omega Boy Astra Vista, tuze kuza kubonana mu bakuru ataha. Astra Vista.